Muri ako kanya papa wa Keza n'uburakari bwinshi atangira gukubita ibipfunsi ku meza. Ati mama Keza, uranyumvira urwo dupfushije? Burya niyo mpamvu kirengagiza wa musore wo kwa Bahizi, umwe ucuruza amapiyese y'imodoka, kubera iriya nshakarafu itagira n'urwara rwo kwishima ngo ni gemusi. Ubu koko arabona azamugeza kuki? Gusa icyo nakubwira ni kimwe, uko byamera kose ntabwo nzemera gusuzugurwa n'iriya nshakarafu, ahubwo nutibwiriza kumureka njyewe ubwanjye nzakora akantu. Reka mbabise njye kwiryamira ndetse mudakomeza no kunshura umwuka. Papa wa Keza amaze kugenda, mama we yasigaye amuganiriza maze aramubwira ati Keza mwana wanjye, yewe na so turabakunda, ariko by'umwihariko wowe nk'imfura yacu. Rero niyo mpamvu ukwiriye kumva papa wawe ukarekana na gemusi, kuko nawe urabibona ko ntaho yakugeza pe. Ikindi kandi buriya papa wawe niyo mpamvu yakoze ibishoboka ukiga mu bigo byiza kandi bihenze. Burya kwari ukugira ngo nawe uzamwiture kumuhesha ishema ndetse n'icyubahiro mu bandi. Ngaho buriya reba wemeye kubana na Cedric, uriya muhungu wa Bahizi, urabona atwaye iki koko? Cyane ko mbona anagukunda cyane, kandi umuryango wabo urabona ko bifite. Ikindi ni inshuti zacu bikomeye. Urabyumva ute mwana wanjye? Keza mu kinyabupfura cyinshi asubiza mama we ati mama, urabizi wowe na papa ndabakunda cyane kandi ndabubaha, gusa urukundo nawe urabizi rujya aho rushaka, kandi kuba gemusi ntacyo afite uyu munsi ntibyambuza kumukunda, kuko ibintu n'amafaranga nabyo bisa n'abashyitsi. Ejo cyangwa ejo bundi nawe yabigira. Mama Keza ati ariko ubanza uriya muhungu yaranakuroze si gusa, reka nanjye njye kwiryamira, ariko wibuke ko nyamwanga kumva atanze no kubona. Ubwo urimo kurema intambara hagati yawe na so, nzaba mbarirwa. Mama we amaze kugenda, Keza nawe arahaguruka ajya kuryama. Nubwo yari ababaye kubera amagambo y'urucantege yari amaze kuvugana nabi iwabo, ariko ku rundi ruhande yari yishimye ko afite guhura na gemusi. Mbese kuri we birasa naho ijoro ryamubereye rirerire, ariko nta kundi yagombaga kwihangana bugacya. Ntibyatinze rero, igihe bari bemeranyije cyo guhura cyarashize kiragera, maze ku masaha bavuganye barahura. Mbega urukumbuzi! Murabyumva, gemusi n'amatsiko menshi niwe wahageze mbere, maze mu kanya gato Keza nawe arahamusanga. Keza akimukubita amaso yabaye nk'uwikanga, atayiwe yambi gemusi. Gemusi nawe n'ibyishimo byinshi ati Keza yambi. Bamaze umwanya bahoberanye nk'abantu bari bakumburanye, kuko nawe urabyumva, maze binjira muri ya resitora. Keza yahise yishyura umwanya muri VIP ngo bariho baza kuganirira, kugira ngo hatagira umuntu uza kubarogoya, maze ahita atanga komande. Akimara gutanga komande, bayitegereje batangiye kuganira. Babanje kurebana mu maso umwanya utari muto, urebye hari habuze utinyuka undi ngo bari butangize ikiganiro. Nuko hashize umwanya, gemusi nk'umusore yihagararaho, maze abaza Keza ati none se Keza, ko wacecetse amakuru yawe?
sha nari nkumbuye kongera kukubona ntakubeshye, nubwo ntarenze inzira bizacamo. Keza nawe ati meze neza James, cyane noneho ko ndi kumwe nawe. Nanjye nari nzi ko ntazongera kukubona nyuma y'ibihe bibi byose byakubayeho. Gusa nagerageje fone yawe irananira burundu pe, ariko Imana ishimwe ubu ko turi kumwe. James ati Keza, umbabarire kuba naratumye uhangayika pe, ntabwo ariko nabishakaga, gusa nuko nari nananiwe kwiyakira ibiri kumbaho. Keza ati James nta kibazo pe, kandi ndakumva cyane ko nta ruhare wabigizemo. Nanone kandi umbabarire kuba ari njye wabaye intandaro yo gutakaza akazi kawe. James ati Keza, muri twese ntawe ubifitemo uruhare, kuko ibyabaye ntabwo ari ikosa ryacu. Ribaye rinahari ni njye waba ubifite, gusa nta kundi byagombaga kugenda. Ahubwo reka twe kubitindaho twiganirira ibyacu. None se Keza, ni iki cyatumye untumaho? Wanshakiraga iki? Keza n'amasoni menshi amwenyuramo, maze aramubaza ati burya se n'abahungu mugira amatsiko? Nari nzi ko biba kuri twe abakobwa gusa. Ubwo James nawe aramwenyura maze yikorozamo gakeya, maze abwira Keza ati sha nta muntu utagira amatsiko pe, ahubwo mbwira atanyikira mu maso yawe. Keza ati James nibyo koko, hari ibintu nshaka ko tuganiraho. Icya mbere ni icyerekeranye n'akazi, ikindi ni icyerekeranye n'ubuzima bwanjye nawe, niba wabinyemerera. None se kuva uvuye mu rugo nta kandi kazi urabona? James ati sha ntako Keza, gusa ndacyashakisha kandi mfite icyizere cy'uko kazaboneka. Keza ati James rero ndagira ngo niba wabyemera, ejo uzaze nkutware kuri sitasiyo ya esansi, nkubuze na bosi waho abaguhayemo akazi mu gihe turi gushakisha, kandi ureke kuba wicaye ubusa. Urabyumva gute se? James akibyumva yahise agira ibyishimo byinshi, arapfukama ngo ashimire Keza, ariko aramubwira ati nta mpamvu zo gupfukama James, ahubwo mbwira ko byemeye, ko kugufasha rwose bisa no kwifasha pe. James ati oya Keza, reka mushimire, urakoze cyane, kandi habe na rimwe nzibagirwa ineza ungiriye uyu munsi. Wenda ntacyo mfite ngo nkwiture ibyo nkoreye, ariko ndabizi rimwe nzakwitura ineza ungiriye. Keza ati James nawe urakoze kunyemerera, nari mfite ubwoba bwo kuri bubyakire. Naho ku bijyanye n'uko unyitura, ubishaka ntiwabura icyo unyitura kandi nonaha. James ati Keza, urabizi ndi umukene ndetse uturuka no mu cyaro, ikindi nta kazi mfite, kuko utabeshye urabona ubu nakwitura iki nonaha? Umuntu nkanjye udashobora no kwitegera umumotari. Keza asekamo gake maze abwira James ati James, nta kintu icyo ari cyo cyose kuri iyi si nkeneye uretse wowe gusa. Ni wowe nshaka. Kuva nakubona ni wowe wahindutse ibyishimo byanjye. Mbese kuri njye kubaho ntakubona ni igihano ntashobora kwihanganira. James, ndakwinginze
ntubifate nk'ubushinzi cyangwa se ubushizi bw'isoni, ahubwo umbabarire wumve uburyo bimvunnye kugira ngo nkubwire ko nkukunda. James akibyumva byaramutunguye maze araceceka, amara umwanya yubitse umutwe. Yunamutse abwira Keza ati, mu by'ukuri warakoze kunkunda, gusa nanjye kuva wa munsi ungaburira inzara igiye kunyicira mu kazi iwanyu, sinzi impamvu nahise niyumvisha ko ari wowe ukwiriye kuzaba iruhande rwanjye ubuziraherezo. Keza, nanjye ndagukunda kandi cyane, nuko nari narabuze aho mpera. Keza akibyumva yarasimbutse aramuhobera, bamara umwanya maze aramwongorera ati, James, kuki watinze kubimbwira ugatuma mpangayika aka kageni koko? James nawe muri rya jwi rituje ati, Keza mukundwa, si ugutinya ahubwo inkoni ihira igihe. Rero iki ni cyo gihe cyacu, kandi humura, niteguye kugukunda nkakwibagiza buri kimwe cyakubabaje cyose. Ndabizi ntibizanyorohera kubera intera y'ubukungu iri hagati yacu ndetse n'imiryango yacu, ariko kubw'urukundo rwacu niteguye gutanga ibitambo, ndetse iyo byansaba gutanga ubuzima bwanjye nzabikora. Keza ati, James, urakoze kunyumva no kwemera kumbera akabando nzicumba iminsi y'ubuzima bwanjye nsigaje ku isi. Ndagusabye wikomeza kureba ku bidutanya, ahubwo uhereye none reka twite kuri iyi njishi itujishe jye nawe. Kuva nakubona ntaranakubwira ko nkukunda, niyemeje kugukunda bizira kuzakubangikanya. Sheri, rero urabizi ko umwanzi w'ibyiza ari igihe. Reka dutahe, gusa aho uri hose ujye uzirikana ko nkukunda.